Muraho neza, ndashaka kubashimira kuba mwagiye kuza kuri YouTube yacu. Video y'uyu munsi ndashaka kubabwira ntugatume hagira ugusuzugura. Menya uwo uri we ku Mana. Uri umwana w'umwami w'abami, uri umwana uri Queen and Kings. Hajya kunanira kuko uri umwana w'umwami ushoboye byose, kuko niba Yesu akurimo niki cyakunanira? Niba Yesu ari kumwe nawe niki cyakunanira? Ntugatume hagukira ugusuzugura. Birababaza, ndabizi. Iyo umuntu agusuzuguye avuga ko ntacyo uri cyo, ibyo upanga byose ntukagire uwo ubibwira. Wejya wikorera ibyawe babone byarangiye, kuko iyo ubivuze baguca intege ukavuga ngo birakomeye, ntacyo uzageraho, ntiwabishobora, uzakura he inkunga? Imana irashoboye. Ndibuka umunsi nanditse igitabo, ntangira kwandika igitabo cya mbere, ndangije ibitabo bine, ndimo ndakora ku cya gatanu. Abantu benshi bajyaga banje intege ngo ni gute ushobora kugira icyo ugeraho, ngo birakomeye, ngo ninde uzagufasha kucyandika, ngo uzakura he inkunga? Nta n'umwe numvise, kuko nari nzi ko Imana ariyo yabimbwiye. Ndangije bine, n'icya gatanu kirarangira vuba aha. Ibyo bine ndimo ndabihindura mu Kinyarwanda, ndangije kimwe kugihindura mu Kinyarwanda, kiri kuri Amazon. Yavuga ngo ntukareke gukomeza kugenda. Mu Cyongereza izi never give up, keep moving forward. Iki gitabo kirakomeye cyane, kuko ntandika nkirangije naragisomye ntangira kwibaza niba ari njye nacyanditse. Nibuka ko wakimfashije ari ushoboye byose. So ntugatume hagira ugusuzugura, ntugatume hagira ukurebera hasi. Ufite akazi ka makeya kakurihirira inzu no, kazana ibiryo ku meza, kaguha transport yo kugira aho ugera. So menya uwo uri we. Imana ishoboye byose kandi iri kumwe nawe. Mugire umunsi mwiza.